ndagusuje nkwifuriza ibihe byiza ndetse mboneyeho akanya ko kwifuriza ikaze wowe wahisemo kubana natwe nkwibutse ko iyi ari Kigali News ukomeje gukurikira mu karere ka Nyamasheke habereye ibintu biteye ubwoba aho umugabo yaje gusangwa mu muhanda yamenetse umutwe no kuvuga ngo ibi bintu bikaba byababaje abatari bakeya iyi nkuru yuzuyemo ibi umuntu yakwita ko ari amahano cyangwa se umuntu yakwita ko ari ibintu bidasanzwe byongeye kumvikana muri kano karere bikomeje gushengura imitima ya benshi nyuma y'uko n'umundi muri aka karere ka Nyamasheke humvikanye umugabo cyangwa se umugabo wakubise umudamu utaruwe yarangiza bigatuma akuramo inda aho uyu muturage yari masabwa kurengerwa ariko se kandi ukibaza ngo ni iki kintu gikomeza kuzamura uyu mwuka mubi ndetse no guhemukirana muri kano gace ibi byose ni bikubiye mu nkuru twaguteguriye iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira niba utarakora subscribe waracikanwa cyane ariko wareba munsi iki kiganiro ahanditse ijambo sabone cyangwa se subscribe ugakandaho n'akazugera kazu kagakandaho kugira ngo wemeze ko iteka ryose uzahorana natwe reka tugaruke nyuma y'akaruhuko tuze tukuramburira iby'aya makuru nongeye kuguha ikaze nk'ibisanzwe iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira akaba ari ryo shakiro ry'amakuru yizewe mu Rwanda mu karere ka Nyamasheke hongeye kumvikana inkuru y'incamugongo nyuma yiherutse kuhumvikana aho umugore yatakaga atabaza asaba ko yarenganurwa nyuma y'uko akubiswe n'umugabo utaruwe maze bekamuviramo gukuramo inda ibi bintu byababaje benshi ndetse bituma abatari bakeya batabariza uyu mubyeyi ndetse abatari bake bakomeza kuvuga yuko akara karengane kadasanzwe ndetse ari ubunyamaswa kugeza ubwo umuntu akubitwa inda ikarinda ivamo ibi nibyo byaje kuba ubwo umugabo yasanzwe mu muhanda yamenetse umutwe cyangwa se yamenwe umutwe n'abandi bantu bataramenyekana mu muhanda rwagati wa Kirambo Susa mu mudugudu wa Musagara aka ni akagari ka Kigarama aha ni mu murenge wa Kanjongo akaba ari mu karere ka Nyamasheke hasanzwe umurambo w'umugabo witwaga Irambona Danieli yarafite imyaka 34 bivugwa ko yari umwarimu mu mashuri abanza mu mujyi wa Kigali uwo bikekwa ko yamwishe yamutemaguye agahanga arakajanjagura amakuru ya mbere kuri urupfu yamenyekanye cyangwa se yamenywe n'umumotari ndetse n'umugenzi yaratwaye saa yine z'ijoro ariko ibi bikaba byaramenyekanye mu ijoro ryo kuwa 12 Kamena 2023 ubwo bahanyuraga bakabona umuntu aryamye mu rushunzi rw'amaraso rwinshi agahanga kajanjaguwe ndetse aba byatumye bakira ubwoba bwinshi ndetse uretse kuba bagize ubwoba ikindi bakoze nuko bamurenzeho ariko bakomeza urugendo gusa ntago bacicitse kuko bahise batabaza aya makuru akomeza avuga ko bageze haruguru gatoya bagahura na gitifu w'akagari Kararo muri uyu murenge bikabanga mu nda bakamubwira yuko banyuze ku muntu wakomeretse bikomeye uryamye mu maraso menshi maze bagahita bagarukana baje kuhamwereka bahageze ngo basanze n'ubundi uyu mugabo bari basanzwe bazi usanzwe atuye ahangaha cyangwa se ngo yarasanzwe atuye hana mbere ariko bagaruka basanga amaze kwicwa urwo gashinyaguro gutyo ubwo rero bakimara kubona ibyo niko bahise batanga amakuru ku zindi nzego maze iki kibazo kiba kimenyekanye gutyo wahaye amakuru umunyamakuru watanze amakuru mu itangazamakuru yatangaje ko uyu Irambona uvuka mu murenge wa Bushenge muri aka karere yashakanye n'umukobwa wo mu kagari Kararo muri uyu murenge n'undi wa Kanjongo ariko uyu bashakanye akaba ngo yarari cyangwa se yaracikirije amashuri yisumbuye atari yayarangiza ngo bamaze gushakana ngo bubatse ahangaha muri aka kagari Kararo umudugudu wa Musagara ariko ngo hakaba hashize igihe bimukiye mu mujyi wa Kigali ariko ngo iki gihe gishize akaba ari gitoya aho uyu mugabo yari umwarimu mu mashuri abanza n'ubundi mu mujyi wa Kigali ariko umugore we akaba ngo nta kazi kazwi yarasanzwe afite abaturage cyangwa se uyu muntu watanze aya makuru yagize ati baje gushwana babyaranye abana batatu
umugore yahukanira iwabo n'umwana muto yarahamaze nk'umwaka ugereranije. Umugabo rero nawe yabonye kurera abana babiri yarasigaranye wenyine n'ako kazi bimurushya, aboherereza mushiki we utuye ahitwa ku Kinini, ukuvuga ngo naho ni mu murenge wa Bushekeri, ni muri kano karere ka Nyamasheke, ngo n'ubu abo bana ngo niho bari bakiri. Arakomeza agira ati: hari hashize nk'iminsi ibiri irambona aje gucyura umugore we. Ahageze sebukwe amubwirana n'umukobwa we ko bajya muri iyo nzu yabo bari barashyingiriwemo, ngo ko adashobora kubana n'umukwe mu nzu, ngo kandi iyo nzu ari na ntoya. Umukobwa ngo yahise yumvira papa we ajyana n'umugabo we bajya muri iyo nzu yabo bari barashyingiranywemo, ngo maze ibyo kwahukana biba birangiriye aho ngaho. Urupfu rwe rwaje guturuka ko ku mugoroba wo kuwa 12 Kamena 2023 Irambona ngo yagiye kunywera muri santere y'ubucuruzi ya Kigarama ngo mu karere mu kabari kuwitwa Ntiziryayo Tasiye, ngo agura icupa ry'urwagwa yima umuturanyi we witwa Sakindi Hesiloni wimwe, ni ukuvuga ngo uyu Hesiloni wimwe ku nzoga. Biramurakaza cyane ngo batangira guterana amagambo bikomeye, ngo biza kuvamo ubushyamirane bukaze, maze mu masaha yine z'ijoro bataha batungana na rya cupa ry'urwagwa Irambona aritahanye, agenda asomaho gake gakeya ngo ariko yima uyu Hesiloni induru ikarushaho kuzamuka. Uyu watanze amakuru yageze ati: ntituzi icyo yaba yaramukubise nyirizina, ariko amakuru nuko twumva ko bageze haruguru y'urugo rwa Sakindi Hesiloni. Sakindi akinyabya mu rugo rwe akazana umupanga akamusatura gahanga akamujanjagura, umugabo akikubita hasi agahita yumagara. Ibi kandi byakomeje bibabaza abatari bake, ariko uyu mugabo watangaga amakuru yahise yungamo ati: yamaze kumusatura gahanga gutyo undi yikubise hasi, urushunzi rw'amaraso rumaze kurenga, Sakindi yinyabya munsi y'umuhanda aca igiti cy'inturusu arakizana akigaragura muri ayo maraso, akijugunya munsi gato y'uwo muhanda afata na rya cupa ry'urwagwa asomaho, arangije agasigayemo akamurambika iruhande ari ugushaka kuba yakora ibidakorwa cyangwa se kuba yakora icyo bita guhisha ibimenyetso cyangwa se guheza anketi. Umugabo muzima arangije gukora ibi arigendera. Abari bahari ribu ihagera batubwiye yuko ngo bamujyananye n'icyo giti, ibindi ngo tuzabihabwa n'iperereza. Mu nama y'umutekano yahise ikoreshwa abaturage igitaraganya, bahise basabwa kujya birinda urugomo ndetse babwira abantu yuko ibi bintu bidakwiriye, ngo cyane ko bimeze gukara muri aka gace. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kanjongo Kimana Kanyogote Juvenali yemereye umunyamakuru koko Irambona Danieli yishwe amerewe agahanga, ariko hakaba hamaze gufatwa abantu bagera kuri bane barimo nyirako kabari banywereyemo Ntiziryimana Tasiye ndetse Sakindi Hesiloni ukekwaho urwo rupfu, ndetse n'abandi babiri bari bari kumwe nabo muri ako kabari. Aba bose bakaba bafungiye kuri sitasiyo ya Libya ya Kanjongo. Gusa uyu muyobozi yirinze kugira byinshi atangaza kuri iki kibazo, agira ati: nibyo koko yiciwe mu muhanda Kirambo Susa, ikindi yamenwe agahanga, ariko bane barimo ukekwaho kumwica bahise batabwa muri yombi, bakaba bafungiye kuri sitasiyo ya Libu ya Kanjongo. Amakuru twayamenye saa sita n'iminota itanu z'igicuku. Mu gitondo dukorana inama y'umutekano n'abaturage tubasaba ko ufite icyapfa n'undi aho kugira ngo amwice, kuko atari cyo gisubizo, ahubwo yagana ubuyobozi bukareba uko bubigenza, cyangwa se yajya abwira ubuyobozi hanyuma bukabunga, byananirana hakarebwa ikindi cyakorwa. Uyu muyobozi yakomeje avuga ko banasaba gutangira amakuru ku gihe, ngo cyane yuko iyo ibintu bibonetse mbere y'igihe haba hari igishoboka ko cyakorwa mbere y'uko uyu mutekano muke ugaragara.
akandi ko gace kamaze kumenyekana cyane mu bwicanyi bw'indengakamere kuko ari umwaka ushize mu kuvuga ngo mu mwaka ushize mu kwezi kwa karindwi aka gace kagaragayemo umugabo witwa Nzanwa n'Imana Eliezeri wishe se na nyina abakase amajosi budake kabiri polisi ikahamugarura ikahamurasira mu ruhame byabereye mu kilometero kimwe gusa uvuye ahangaha irambona yiciwe uyu yiciwe kandi muri metero zitagera kuri 15 uvuye nanone ahigeze gutoragurwa umurambo uwitwa Rwagasana Ferdinand wari mu kigero cy'imyaka 50 nawe wari utuye hafi aho nyuma gato yuko Nzanwa y'Imana Eliezeri yica ababyeyi be nawe akaza kuraswa umurambo wa Rwagasana ukaba warasanzwe mu kiraro kiri ku mugezi uri hafi y'umuhanda aho ngaho muri aka kagari ka Kigarama icyo gihe ngo hafashwe batatu aho byavugwaga ko bari bidiwe basangira inzoga muri santere y'ubucuruzi ya Raro hafi yaho uyu nyakwigendera yaratuye yakoresheje ikimasa amafaranga 300,000 bakanayamwambura abafashwe ngo bahise barekurwa abaturage b'utu tugari tubiri Raro na Kigarama muri ako gace bavuga ko intandaro y'uru rugomo n'ubwicanyi bwahashinzwe cyangwa se bwahashize imizi ari inzoga ndetse izi nzoga ngo zitwa izurwagwa ngo bita ruyasubwonko abandi bita ruyaza ngo ariyo ihacururizwa igatera abantu gusara no gukora ibidakorwa ngo kuko iba ikoze mu bitoki bidahiye neza ngo bashyiramo ibitubura ndetse n'ibindi bintu ugasanga inzoga yahindutse ibindi bindi aya makuru yababaje abatari bake ndetse agatera intimba mu mitima ya benshi yakomeje yemezwa ko ibi bintu bidakwiriye ndetse bavuga yuko ubuyobozi bukwiye kugira ingamba bufata ndetse bukayikora mu maguru yavuga kugira ngo abantu barekeraho kwirirwa bagirirana nabi nibyo agaciro gakomeye kuba wafashe umwanya wawe ukabana natwe komeza ugire ibihe byiza turagukunda cyane niba utarakora subscribe wareba munsi iki kiganiro handitse ijambo subscribe cyangwa se subone ugakandaho n'akazugera kazi ukagakandaho kugira ngo wemeze ko iteka ryose uzagumana natwe ndetse uzahora uri nimero ya mbere mu kubona ibiganiro byose tujyakwenda kugutegurira ndetse no kukugezaho umunsi ku munsi mukomeze mugire umugoroba mwiza kandi muhahe muronke.